Bonsoir, chers téléspectateurs de Choice TV, je m'appelle Joseph. Il y a les incidents en ville de Kigali, reportage par Ndahiro Varenzi, papi. Tout fourrer un timna, aïre na gisidan, qu'est-ce qui se passe? Il a traversé la route, il ne montant dans la renverse. Il a bourrensé, il a la tête, a ramé avec genou, infirmière oui fait pantement, ma mère a amené au dispensaire. Je suis Ndahiro Varenzi, papi, avec mon frère Patrick Maïcha. Don't you wish live? Comment ça va? Hey, mon petit poussé. Tu t'appelles comment? Hey, mon petit rapé. Comment s'est passée ta nuit? Hey, cours d'art, j'ai l'idée. Quel âge as-tu? Hey, le singe gris. Non, Neo. Mureke. Tu gênes. Tu m'abgire. Yuk. Ibio. Rwanda Revenue Authority. Yakoze. Byari. Ubudaheranwa. Tukab. Tugomba gusaba indi nchuro bakaza bakongera kudutaramira twese mubeshye oya pe. Attends, on a brossé vite mon petit poussé. Mange dans ma main. Mon petit rapé. Cours dans le jardin. Et le singe glissando dans mon riz. Don't choice live. Oui, bari, oui, bari, oui, bari, nyo. Oui, bari, nyo. Oui, bari, nyo. Vous vous disiez nyo? Bangoukoué straight from Kigali to Chotara. Chota. Chotara, urazo. Oh, yeah? Ariko, wimba muri Chotara. Je dis Chotara. Chotara, mais vous gagnez bien, Bob. Chotara. Chotara, je n'ai pas de chisons, je n'ai pas de chisons. Chotara. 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 Most of the favorite tracks nzere kuzabaryoye cyane the show love you munsi nuko twinjiye njewe na babu twa tugiye kubana uyu munsi mani ku cyumweru twakinye tuno tubora urumva nyuma sha behind the scene ikiganiro cyacu rero kiryoha nyuma ubundi dukwiye kuzatuzana abantu hano bakakireba sibyo live kibazo mu bikora kandi bigaharanirwa kamera zibatera icyo kibazo kandi bigaharanirwa kugira ngo umuntu akaze abizemo babu yarawe yankina ibintu by'ubuntu bro. Banza umbwire icyo ngiye kuba. Ngubwira ngo ukine. Ko narengiye kubaza amakuru. Narengize ngo. Amakuru yo naye mbona. Ngubwira ukine. Ikibi ni ukwikinana mu kibuga uri wenyine. Ko wonde gukina byo nta kibazo. Banza bakire bari abatumirwa tubone gukomeza. Directs? Yeah. None. Oya. Ushaka iki? Ngarambe. Ntege iki? Ushaka iki ngarambe. Uzi ikintu mbanza kugira ngo icyo tujye gukora. Reka dukine ugatamo mbere, sibyo? Utagatamo ndakagatamo arahita bakira nubwo nta gihano kirimo. Si byo se? Dusiganira akazi se. Niyo mpamvu mvuye ngo nta gihano kirimo. Reka twirirwa dutamo ngembe yakirira. Oya ntabwo natuma bakira utabikora. Bariya ntabwo basanzwe ku buryo babakira gutyo gusa. Ngomba kubikorera. Okay, ngawe jugunyamo. Jugumire? Jugunyamo. None se kugakoze. None se urakiyegereza. Abanyamu ndebera abanyamakuru dusigaye. Oya ntukanyibe. Kiramo hariya. None se ubwo ari uvuye aho ngaho n'ujya hariya aho kari hafi ngaho dore nkwegereze n'ubundi urukwavu rukuze rwonka abana urukwavu rukuze rwonka abana twagiye wa bantu wabo urungu kari mu hano ruba rubonka iki simiyenzi nta mata mata nyine aha ninka nagamo se barakabona wibaze nk'umubyeyi witeze kuzonkaho urubwana gonde do rusubona sinje mbabwira mane do rewo do umubyeyi witeze kuza none se bure barakabona ninka shiramo se ase kamera yanyu nakifata ngiye na babu gusa do rewe ari korwose nge na indi televiziyo ubwo nyine ntacyo reka tugende uruma kamiri ubwo nyine kamiri akira ko ngaho ko nyine ngo reka twese dukine nta kundi oya muhereze na kari Thank you.
Team Joseph. Yes. Team Joseph. Joseph uzi kwera umugabo wabikira Mari. Joshua. Tangira wiping umuntu uri gufana. Jewe. Joshua muri Bible. Noise nyenda mufana. Umufana we namuvuga. Joshua ni ibintu byose. Ibintu byose. Joshua ni ibintu byose. Ubwo se ni nawe ifiyamiye. Ah Joseph se ko ibyago yagize umugore bamumutereye inda yigeza mukora. Ariko yaramureze. Abakubwira ngo abagabo bararya imbwa ba Joseph bakishyura. Gani wabyara umwana w'Imana cyane twagiye ngaho ruhira babu turahera kuri Joseph niwe wazanye bya Yesu mwiza yoze umva tumanye dukora enterinoma urikumva team yacu kundi giye kubigenza tutere mu gutya udepose oya c'est bien oui c'est ça oui mais je dois la copier amardo nimo nabwire ngaho ma bro ni amateye akora mama wicare neza gutya nacyo Joshua yajya gufita tushi none. Yaramutwa jano gutsindisha team. No, impossible mathematics. Team yacu turebure turebure. Team Joshua. Nyuma yo kubura icyo yakoze muri bibiri reka turebe icyo akorera muri studio. I'm going to go to the house. Yeah, what the hell? Ubwo nuntsinda birabiye bibaye gari. Ikiganiro cyose arakigira imikino. None. Uzana indi challenge. Oya banzu kire. Kandi byo kuvuga ngo utaza wowe utaza kugenda. Utsinda nyine bigende gute? Ubwo team yanyu yarabinganyije fata tubiri. Muhereza ko ngaho. Okay. Okay, ubwo ngubwo uzukuntu bigiye kugenda. Nubwo twe ukegereye ntare. Ubwo nuko kuvuga ngo abatoza bagiye. Izi ni pyramid. Ubwo bakuramo Eshek. Yabakinyi babo. Eh. Twagiye ba. Namwe muri mu mwenda. Bara kubitoranya biragenda gute? Ikipe itsindwa ireta yakira umutumirwa umwe watsinze n'umutoza uramwakira ese ko ready bari mu kigali nyine ngo murashaka kubundi buryo mubikoramo kuburyo umuntu abona ko bakiriwe neza nk'abantu b'icyubahiro kandi gama ntukenye ukanye igama cyangwa turakira igama abanza ukine banza ariko sinye muri mu mwenda se muratuburanya tubahaye n'amahirwe ya kabiri Ariko babu ari presenting nk'abana bari bameze gute mu buto bwa. None se tubahaye amahirwe ya kabiri. Urikuba. Niko Joshi. Bena banga. Last ball. Barwanaga na bakuru babo ugasanga yicaye hanze mu mvura ategereje nyina ko ata. Ngo bankubise. Kandi byo ngiyo baranabikurana. Abandi bajya gutereta ugasanga agishaka gutereta umukobwa banje gukinisha kana karaho ngawe. Bite bujubujubuju kumva arashaka kuvugisha uwo hirya ngo bakita ndeka no kane bigakomereza agahita baza uwo mukobwa ngo kara bakitane ariko iyo approach irarenze irarenze mesezi baba baguhaye ihinti ikibazo yivugiye kuri televiziyo ubwo araza kuguha indi ku ruhande ndetse abakobwa bameze nk'abarimu barakosora ngo barakubwirana ukoresheje approach y'undi muntu yakubwira ngo Aida kwa ngu uzizo njugi ye bazi mgiri. No ne sawa nubo sako se varante kwa tangi ndamu. Ako se gagari kwe gamo. Do. Ok ok sawa nubo tukwa tangi. Sawa? China? Chia chiba. Ono uwe arana kana gamo ye gamo. Sawa? Ote edu tatugura inda fata kamo. Ye wakagwe.
uziko anagasunikirije ubwo turacyaho rusho bro uziko muniga anagiye yo ngo twabarushije no oya sizi twaganyije ubiri ari kuri ya wagiye yatsinze kimwe mwari muri mu kirara oya ahubwo mutwakire nta kintu bitwa ubwo neto ngira nakaguruka kandi gutse turahita dushyirira akaguruka kandi batega moto barohura akaguruka iki ukabwo ikintu twaguha nk'icyifuzo ukora wishi muri iki kiganiro wishi nk'umuntu watumye ikipe yanyitsinda wishi umuntu murampereza liste y'ibyo umuntu asaba kuko hari igihe umuntu yasaba ibirenze nyine by'ubushobozi kandi ari wishi muri kino kiganiro wishi hano mu kiganiro tekereza neza cyangwa bagashyira mu kinyarwanda oya sinzi iyo segment ukuntu ubusanzwe muyikora ya wishi ntabwo isanzwe n'icyashya ariko wishi biroroshye Jose nawe reba akantu wawishinga muri iki kiganiro akantu na ok njyewe buriya mu buzima ikintu nkora nifuza ni umufungo uragira icyo wumva tu amafaranga ndayagura kose ariko buriya biba byiza ibintu bibaye bikava mu nzira kandi ndamwohereza nuko telefone yanjye ntibayitwaye bireba ni uko uyipurovinga imbere ya kamera ntibayitwaye bireba ariko ntari barayizana ndamwoherereza babu ntishaka kumbwira yo ndi gutekereza ndamuhuye munyoherereze ndayagusubiza oya ko tutigeze tuvugana umubare ushobora kuguha amafaranga wowe ukaza kumurwamenyo ko tutigeze tuvugana umubare ushobora kuguha amafaranga ukaza kumurwamenyo ndikukwishyuza ukaza umunsi ubu ningwa nk'igiceri cy'ijana urakimaze iki oya none se rata Jose uguhaye ingufi ntabwo aba akwimye indende bitwaye iki uretse n'ibyo ngibyo uratanga uko wifite nibyo ndi kuvuga sinje giceri cy'ijana se babizi ko ari njye ukennye muri iki gihugu kuruta abantu uzi ukuntu umerewe nabi ko bakuze ariko we nabonye usigaye ugendana n'umukobwa mwiza kandi nta musore ugendana n'umukobwa mwiza akennye aha birase bikaba ari ukugendana gusara ku nabibonye baretse na byakabanza akabyemera eho yanjye nge rero ngendera inzira imwe ubu ngubu hari ibyo naje nje kuvugaho biriya nabyo ubwo biraza kuza pati ko duhereye kuri apati twaze izina muzamura ariko njyewe nziranye n'abakobwa benshi ngendana n'abakobwa sinzi n'uwo muri kuvuga uwo ari we uriya wavugaga ko biraza ku ruhande uri ubaruta ubwiza bose uriya wavugaga ko biraza ku ruhande niwe dushaka kuvuga oya ariko ni inshuti yanjye bisanzwe ese we ntago azi gukina stand up comedy ngo uzamujyane muri ntago ari umukomediyene ni umu influencer ni n'umu MC ye musinze nkahe mu tubari ashobora ajya kuro oke ntabwo ubu ngubu urumva ariko umuhamagaye wagize nk'agaseremoni kugira ngo akemusinga ayobore gahunda yabikora aho yahize ngo ayobora private parties gusa n'ubundi se uvuze nyine se wavuze ngo unagize agaseremoni nkamuhamagara no guhostinga yabikora akaguhostinga akaba umuhemusa ariko guhostinga hari ukuntu bijya gusa no kwemusinga ukuntu oke nago bimeze kimwe 100% komuteri nyine harimo itandukaniro ariko ni ibintu bijya kumera kimwe tu nyamara uwo muntu bisobanurira bihoramo none si nka merci iyo ari guhostinga Gen Z saba ari MC uriya niho uri kubihuriza oke hari n'ibi ngibi biharawe muri iyi minsi byo guhostinga ugasanga ngo hano ngo umukobwa uyu nguyu ngo yahosti nzana ese buriya wa mugana wagiye gukora iki nko mu kabari nk'umukobwa agiye guhostinga mu kabari maze iminsi mbona amafishi ngo akanaka arahostinga muyango biriya biboro ni muri kadire yo kwentateyininga abantu tu hari nk'ukuntu umukire aba afite imbari avuga ati uno mudemu rero nimuzana afite abantu benshi afite abafolowazi benshi afite abantu bamukunda afite abantu bashaka kumureba live so muzanye mu kabari kanjye yakwatractinga abakiriya benshi acuruza ubwo bagomba kuza kwicara gusa bakamureba oya nta hantu wari wajya bahostinze ngo urebe ukuntu babikora se none reka nkubaze keretse muri farimerisi muyango muri farimerisi muri jeni muyango ajya afata mikoro ajya afata mikoro agahostinga nyine ese nkuba hostingira kuri mikoro
Ngoga hosting. None se iri ya public y'abantu bangana kuri wababwira. Jewe ndo ri kintu nzi gu hosting abivuga. Ni nko kwakira abantu hari event. Wabatumiye iwawe ugiye kuba hosting kuba kiki wawe mu kubakira. Wabatumiye they are coming to your event. You are the host of the event. Sibyo noneho na wenda na BT shora gutegura event kavuga tumuntu zaba wakira abantu kuri uwo munsi uzaba hosting your event azaba ari wenda let's say Usher cyangwa Beyonce uri kumva ni ukuvuga ngo wo wabari nkiwawe mu rugo abandi bazara abashitse even namacumbi y'abanyeshuri kuri uwo host ashobora kuba hari na MC birashoboka yego namacumbi yo muri kaminuza bayita hostel hostel bona host bikajyana se eh nta relationship bifitanye tubwire mwigisha oya ngiye ndi kumva tuvuga urugero wenda nkagutya uzi impamvu mbihuje se okay ntabwo mbese nk'umugabo ni host none umugore ni host ni hostel okay ntabwo biri oya icyongereza ntabwo nkiziho ibyo bintu bya feminine na max na masculine eh ariko impamvu mbihuje uravuze uti nka host w'ikintu tuvuga urugero niba abantu wabakiri wawe urumva waba hostinze nyine urumva none aho hantu bakiriwe niyo mpamvu nari mpise hostel kubera ko abanyeshuri hari ukuntu nyine amacumbi yawe yitwa hostel that's why nari buriya icyongereza nacyo rero kigira feminine na masculine nuko ababigira ari abantu gusa nta kintu kigira igitsina mu cyongereza ariko muri france ho muri france ho buri kintu cyose nta ntebe ntago bavuga ngo ni masculine cyangwa ni feminine mu gifaransa umugabo ni uba masculine n'umugore akaba feminine bikaba birarara mu gifaransa ho buri kintu cyose gifite masculine reka da buri ubwanwa bufite iki igitsina gore ni igitsina gabo uyu bwanwa kubera ko ari ubw'umugabo ni ntuza ni masculine niho rero bitandukaniye buri ubwanwa ni ubugore okay n'uzi ko babwita la barbe bakoresha la barbe none si byatewe n'iki rukubera bakunda kubukoramo ariko hari abagore bagira ubwanwa barube si itara rino nuza itara ni la lampe biterwa n'iryarizo hari na lampe mu cyongereza ariko babu ni mu cyongereza babu ni mu cyongereza none se mu gifaransa barube nta nubwo byandikwa kimwe impamvu mu bivuze akumva gutyo ni uko mukoreshe prononciation itari yo babwita barbe hara ako kantu ka muri france ntago ivugwa ntago ra muri france ariko umuntu utagashyizemo ntago bivuze ko atavuze igifaransa ubukozi amakosa nge muri iyi minsi ndi kwiga turanamuhana oya iyo ni ha ntago turamwihorere tukanamwihaniza niko kantu k'iseseme kabamo gusa k'igifaransa nkanjye mfite bashiki banjye bose bafite amazina ateye iseseme umwe yitwa Deborah undi akitwa Dorcas undi akitwa Grace urumva bose ni he ni hehe kandi niyo ubarebye uhita utangira kuvuga ngo hehe Deborah oya iyo ubarebye uba umeze bite oya bashiki banjye ni beza mana ntago wagira isise amazina yawo yari mazaka kandi ubarebye uvuga amazina yawo uti Debora gahase dokas reba nk'iya bore ya ntuza ya Christopher nabuze control wagira ngo nafashe drogue zimisha umuriro petrole urumva ni hehehe ibintu by'ibisiseme france ni gutya imeze noneho bazajya kwibonera na Christopher Christopher muneza yitwa Joseph Joseph ni umwe mu bacomedians barimo kwitwara neza by'umwihariko kuri Jeans Comedy afite umwanya munini cyane n'ibintu byinshi agenda akoraho plus Joshua Kamirindi we muramuzi igihe kirekire muri stand up comedy wakunze gukorera cyane muri Comedy Night ubu ntabwo ukirimo navuyemo kera uvuyemo kera byageze gute se mwana wanjye amasezerano yari yarangiye twari dufitanye nabo nanone nkashaka nanone kwigenga ibyo nicyo cyabiteye ushaka kwikorera ku giti cyawe ni fresh Jeans Comedy mukorana gute Jeans Comedy dukorana ku mafaranga ikiraka ni ikiraka ni ukuvuga ngo igitaramo kirabaye
baranyibutsa ha buri giye gito Joshua turagira ngo next show tuzabane ngo nanye ngamenya ko ngomba gupanga jokes hakiri kare then ubundi ukatwika koko nawe nyuma ya show mobile money bakaritwika cyangwa bayitwika mbere oya watwimerese yishyura mbere eh nabantu bose bankoresha nge banyishyura mbere oya niko meze niko itegeko ryange rimeze ntaga rumwe hari komerisi rumwe ariko ibyo bintu nakwiye nabikuye mu tubari hari utubari twinshi twagiye duperformingamo ugasanga ababosi baho bakuzanyeho ama challenge atandukanye urabona rero boss ibintu ntago byagenze neza bitewe n'uburyo twari twavuganye faranga rero ndayakasireka ntago bikunda none ngatekeza ubyo nshaka kuhita ngenda ngamurega ngareba ko n'amasezerano twakoranye avuga rero ibintu ntagara ibyo ugomba kuzaza uma avance mbere none no mbere yuko stepping kuri stage ukaba ukamereza yandi mbere yo gufata mikoro kuri narufendeke nuko eh muri babiri gusaba umwihariko ngongo iki uri amusanze gisenyi baratuzi ko ugomba kuduhereza amafaranga mbere yuko dukandagira stage nta birakabimisha se macyangana ati ntabira kabibimisha umuntu akavuga ati ngiye natabira kuburakaza ntabwo arabireka arabigumana pe ibyo bintu mani twaye twarabonye shozi nyinshi cyane bakora ibyo bintu ukagenda rwose bakakwambura ukabona umuntu urashaka no kugira ngo wenda witabaze nka Filipita usanzwe wenda uhadija usanga Filipita nawe ngo barakora ahubwo gari bafatanya kwa ugasanga nawe bamujayemo ugasanga nawe bayamwe bafatanya no kwa mbona kugirira ama Joshua rero ave bataragukubita genda gake ati mu boss wahari genda gake kuri uno mu boss urabona iyo muzanye wo nyine nuza nyinshi cyane ari gihe na watumutwe urumva ari gihe atumutwe ugasanga iki ni iki wewe buretse aba ubu ngubu yagiye kuruhuka umba ari bucyumva nabandi bantu bari gutera ama story ukabyuka mu gitondo cyakare ngubwo ngo muramutegereje ngo wamuretse ngo agiye kuryama ugasanga boss abyutse nka saa 10 wa mushakisha ngo se boss bimeze bite ko mbona ngo yagiye ugategereza uwo munsi ugasanga uraharaye ndavuga rero bino bintu nago ariko bigomba kumera nitegeko mfashe wamamagara mu kiraka kimeze gite na gite ngomba kumva ko byona merisi wabimukora nabo nayo kwambura mukora ibintu bimwe ahubwo Melissa arabizi ko ibyo bintu byatubagaho wenda ahantu hamwe twagendaga uzaba boss ba marade baho zari abanyamakuru batwambuye mukore ibintu urugero ari yango umuntu ariko agira undi nyine ubugaramo aramuzira azirundi wagiye byibura uzaba DJ bambura abandi Kubikirije agahinda karamwije. Barakwambuye se nawe. Uzaza agahinda karamwije. Indirimbo ikurikiraho nta yari bukire. Atishuwe. Ari yara yataha numva ko nyamba bagiye. Atabwo se umunsi ndi ikirwa. Cyanjye tuba turi muri club ugasanga kubisema ibirimbo bidasobanutse. Babanze kumwijira. Ya. Jose nawe umaze igihe kinini muri Gen-Z kandi Gen-Z n'uri nayo imaze igihe kinini. Ya. Ya celebrating ejo bundi imyaka 2 yes yari imaze ariko urebye umubare w'abantu bari baje bari benshi cyane ku buryo uziye kuri rwego hejuru nyuma yaho nago show bongiye kuzura ubona bise bikimerese kugira ngo iri ya consistency gumeho bari abantu baje bajye bahura baza ni abantu barenze mana okay actually ikintu cyabayeho nta muntu ufite ubusobanuro bufatika ku kiriya kintu gusa hari impamvu zitandukanye line up yari iri heavy iri yazanye Salvador yazanye Okelo yazanye Arthur Sengazi bari banamwihwishije ko nakiginja ashobora kuza okay ntago ari ukubihwihwisa sinzi impamvu iri private yatumye kiginja ataza bakahita bamusimboza Sengazi ntago yari ari kuri line up Michael ntago yari ari kuri line up bamusimbuza I mean ntuza kiginge atabonetse bahita bamusimbuza Michael kuko bari Michael nawe hari ukuntu yitirirwa Burundi ni umumetisi w'umunyarwanda n'umurundi afite umutse imwe ya bore ya comedy cha gembo cha comedy yagitwaye nk'umurundi cya plus de couvert none se mbere yuko iriya show yo celebrating imyaka 2 Josh iriya turn up nubundi yari isanzwe imeze kuriya cyangwa nubundi ntago hari hasanzwe huzura cyane oya na tent ubwazo ziratandukanye iriya tent ni nini cyane bakoreye muri ya show iriya ni vya kuvuga ngo uriya ni umunsi mukuru nyine wari wahariwe nka Gen-Z nyine maze imyaka 2 baserebura kuvuga ngo nabari abanyamahanga baje
cyagombaga kuba ari gitaramo kandi no kwamamaza byari biri ku yindi level pe baramamaje cyaramamaje abantu barashigikirana ukumva hirya abantu baravuga tugomba kujya muri Jens uramutse umbwiye rero ngo ngeranye ni ya kabiri nge naguhereza ubusobanuro iya kabiri so kuvuga ngo wenda nuko hatari harimo ngo abanyamahanga abandi baje rekareka uwo munsi namwe muzi ikibazo cyabaye abantu bose bazariya muri Jens nagari kuvuga ngo baza mu modoka rekareka amamoto arimo rwose menshi cyane pe hari n'abavanyamirambo n'amaguru ngo ngubwo reka tuvuge abaturiye aho hafi imvura yaraguye pe mu bice bigiye bitandukanye babizi kwa kuno imvura igwa nka kicukiro ugasanga nyabugogo ntago iri kugasa cyangwa ntago iri kugwa niko byari bimeze kwa n'abantu bamamagaye Joshua barambwira Joshua ntago turi buze ahubwo nkeze ngo barakubwira ngo harya nturi bucura ngo harya nturi babikemure se abantu bizira muri shuru Nuri nange gutekereza ukuntu bitabaje umusaza bati Joshua koraka ese wamuka Korageste. Kari kujya kuri moto turi banga. Uhagarika imvura. Uyihagarika nabwo ya standing. Nkore iby'icyaro se. Uga aga France ugatunge kwirebe. Tugiye bari guhamagara Saro ngo nago nari. Aha. Ariko amaze kuba show ebyiri nyuma ya yiriya yo kwizizi isabukuru. Ni show imwe. Ariko se bagugambiri tugambire kutumvisha. Ya kabiri ni inji. Oya ahubwo ngambiriye kubaza nimba byaratewe na publicity nyinshi cyane. Kukitakorwa none twa tubona show buri gihe hori. Kandi niwe usanzwe yamamaza ahubwo cyane. Ariko ngira ngo niriya show bayihaye umwanya muremure. Ngira ngo hari ibyumweru basibyemo kugira ngo bamamaze. Okay actually iriya show yateguwe neza pe. Yarateguwe bayihereza umwanya uhagije wo kuyamamaza ku buryo show yayibanjirije ikirangira Mercier yahise atangira gusohora posta kandi ubusanzwe ukuntu bigenda hacamo iminsi akabona gutangira gusohora amaposta y'abacomedians ngira ngo posta isohoka nko muri weekend isohoka kuwa kane so show ikirangira mu gitondo hahise hatangira gusohoka posta z'abacomedians bazakora uri kumva byafashe umwanya uhagije wo kugira ngo bamamaze iriya show gusa ntibikuyeho ko Gen Z Evan imaze gukundwa cyane n'abanyarwanda pe imaze gukundwa n'abanyarwanda bisobanuye neza nibiri ya show wari irimo iheruka VIP ntabwo yari yuzuye. Uyu ntabwo ajya buramo. VIP ntabwo yari yuzuye. Yari imeze neza. VIP rero ni ukuvuga ngo abari bari muri VIP ni abari bafite imodoka hanze. Abandi ni amamoto baje kare. Ariko niba VIP yuzuye mu by'ukuri ubwo nawe bihita bikwereka ko imvura yabaye nyinshi pe. Nabonye ni nkuru yavugaga yuko kiriya gitaramo cyari cyo kwishyura abantu baguze amatike bagataha batatanye ibyo show ya mbere yayindi nyine y'imyaka ibiri. Nibyo bintu byabayeho kuko I guess ko hari abantu umubare sinibuka ngo ni bangahe binjiye mu kiriya gitaramo nta kindi kintu bishyujwe bitewe nuko batigeze ba accessinga iriya show ya anniversaire byarangiye batashye bitewe n'ubwinshi bw'abantu hanabayeho n'akavuyo uriya munsi ibyo be expectingaga byarenze ibyabaye kuri anniversaire haje abantu benshi noneho nuza amatike aba sold out ibintu nyine bibakavuyo abantu kwinjira muri ntuza muri tente bitewe nuko hari bamwe batari bishyuye amatike n'abandi bishyuye abantu bashinzwe protocole nyine bibabana akavuyo ku buryo hari n'abantu bagera igese nko mu gihumbi binjiye batishyuye n'ibinyobwa byarashize ibinyobwa byarashize eh uriya munsi ntabwo byabura kuhashira nahageze ikindi umuntu yanavuga nuko period y'ukwezi kwa kane mu bintu by'ubushobozi nayo ikunze kuba idahagaze neza ntabyo economy ntabwo iba yoroshye twohereje n'abana ku ishuri ntabwo ibintu biba byoroshye bro yes gusa Gen Z yacishijemo n'igihe idakora nyuma y'iri kwibuka igihe ukwa kane kose nta gitaramo cya Gen Z na kimwe kigize kiba gusa na nyuma yaho kiriya gitaramo cyabaye ntabwo cyo twacyamamaje cyane niyo mpamvu Mercy yavuze ati hari abantu bamwe batamenye ku isika rusange ryagarutse reka tugerageze dushyiremo effort dukore media tour tugerageze tubibwire nonaho abantu benshi uburyo abantu batangira noneho bamenye ko noneho Gen Z yagarutse ibitaramo birimo biraba kugira ngo kiriya cyuho cyagaragaye kitongera kugaragara none se kuki bisaba umuntu kubona yuko harimo icyuho kugira ngo akore media tour kuki atabigira consistency imbaraga yakoresheje yamamaza actually nyine kuki bisabye ko
avuga ati wenda kuko tumaze igihe tuta kukibi abantu bagomba kumenya kisaka rusange rya garutse kuko iyo media twidahoraho aho bumva muri tete bavuga ko bamuhana avayo cyangwa ajya donc ikintu gihari wibyumva muri ubwo buryo ikintu gihari Gen Z ubwayo ifite platform zayo ifite TikTok bazamugira umuvugizi ikagira wasanga ariwe okay ndu umwe mu bamambre ba Gen Z once naje hano mba nda ambassadeur w'icyubahiro cyangwa rubanda rusange oya buriya umunyamuryango w'icyubahiro cyangwa Gen Z natangiranye nayo kuva day one Gen Z na mbere yuko Gen Z uburyo se nta basekirite tuzi batangiranye n'amabanki ariko bakira abasekirite bari ahubwo batanageramo n'imbere njyewe ntabwo natangiye umufungo bawurebera kure nk'igihugu njyewe ntabwo natangiye muri Gen Z nyine na ndi umusekirite natangiye muri Gen Z nawe try to use it urugero kumva icyo nshaka kuvuga ukuntu umufungo bawurebera kure okay merci rero wese ubwo buryo akoramo iyo mukoranye neza murazamukana ntabwo agusiga inyuma ntabwo yibagirwa ahantu mwavanye urumva so Gen Z twatangiranye from day one nyifite hamakuru ahagije pe ubwo ni muvi ufite amakuru ahagije reka gira uyu nkwibariza imihanda bari kuvuga yuko none ubu ngubu Gen Z yaguze ibikoresho byayo ibyuma ngamatara na Joshua yafite mana na Joshua asanga yafite ako Joshua aza nk'umunyakiraka igora nta bintu byinshi urimo by'imbere rega umenya nawe era wishyuza mbirimo aha ngo Gen Z ngo yaguze amatara yayo n'amasound n'ibiki byose hari amakuru hano hanze imihanda bavuga production yo system ngo barayifitiye barayiguze bibaye ari byo byaba ari byiza okay byaba ari umuntu ufite amakuru oya njewe amakuru mfite urumva duheruka Gen Z yatangiranye na ntuza yatangiye ubundi akodesha ibyuma hanyuma akora na Yves Sound so iheruka ha Yves Sound waruhari kanari sound system ubona nziza kabisa ubona imeze neza amakuru ku mihanda akavuga yuko Gen Z ubwayo yiguriye sound system tara ni biki namasukuru meze nk'iyo dukoresha muri Green Lounge reka tubisobanure neza ubu uwo watangaga sound muri Gen Z yazaga nko mu ba sponsor kuri nuza yazaga okay nago bamushyiraga kuri afishe bamushyiraga ku screen nyine gusa show ntiyarangiraga merci ata mentioninze umuntu bita Yves Sound ya inshuro nke at least ya mu mentioniga nka kane no muri screen bakamushyiramo no muri screen bakavuga bati this sound ariko sinzi impamvu ubwo ntago ubwo ariko ugiye kuvuga ibyo kubyumva nata mu mentioninga muri iyi show igiye kuza ubwo Gen Z zaba yaraguze sound yayo ubwo rero ahubwo ni amakuru ufite ariko Joshua wari wayafite ariko ubwo rwose mute nk'ijisho ry'umukorambere oya amakuru imihanda yose nyine erega ni iterambere ryiza kuri Gen Z ni ibintu byiza duha amakuru mu ijisho ry'umukorambere amakuru avuga yuko Gen Z urikumva cyangwa se CIM ngira ngo niyo company itegura Gen Z right yaguze sound system n'amaskirini n'ibiki byose ni ibintu byiza mugomba kugira abantu bitabire Gen Z basupportinze Gen Z kuko ni iterambere rya Gen Z ahubwo nagira ngo abayisupportinze tubimenye ko tugiye kwakira paying back to the community it's about to pay back to the community oya ahubwo ni kupeza kugira ngo tunubake n'inzu Gen Z zajya iberamo yonyine theater ibintu byinshi bigiye bitandukanye cyane erega bafana ikintu tubishyura kubasetsa yego kurundi ruhande wakarakaye ko Yves Sound avuye Yves Sound se ndiye wamugurije amafaranga yo kubigura oya kuba aboze ikiraka azabibona ahandi cyane ko yavuga nk'umuterankunga wasanga natomboye uvuga ngo wowe wishimiye kuba avuyemo njye nishimiye ko Merisi watangiye ajya gufata bafure kuri moto cyangwa ku igare yabageze kuri level yo kwigurira sound system kandi sound system irahenda ibirejo ya miliyoni mvuga amafaranga sinabimenya ariko ibyo sound system bihenze byo ariko ikintu cyiza production data turase ku ntego kuko ni minota yatujyanye show iragaruka kuri wa kane right bimeze gute se wa mugani ukurikije line up no kubona ibintu biri gutegurwa n'amakuru wumva icyo cyo cyagaragaye muri previous events urabona kizavamo what should we expect this Thursday ikintu ubu ngubu gitandukanye ubu ngubu na content isa nkaho zahindutsemo kuko buri gihe turiga tukagira na Merisi ubwe araza akakugisha inama akavuga se bimeze bite ko mbona wenda uyu munsi bitagenze neza gute na gute nkamwe wenda nk'abanyarwenya mwari musanzwe wenda mukora muri zino show nari iki cyahinduka tukaganira tukavuga okay ikintu kigomba guhinduka na content buri kigomba guhinduka so content rero kugira ngo uyikore ugomba kuyihereza umwanya mvuga niba ari rehearsals zizabaga rimwe mu cyumweru reka tristis zibe twice a week ubwo content zikaba zimwe
hari na segment runaka Melissa agiye kuzazazanamo ziri funny in a way ariko zitavuga ngo umuntu araje performance imbere ari du segment yari bihembo ama awards bashobora gutanga ku bantu uza ku buryo bashobora kubona amatike mu yandi mashozi y'ubuntu zikaba nka show nyine zino z'abanyamahanga hari mutuntu nyine dushyashya tundatavuga ngo umuntu yaje performance dukurura abantu ibintu bigahinduka so icyo nicyo kintu cyambere kigomba gu content wise kuri payment yo ni bisanzwe ni 5000 ni 10000 aba yego eh nari ngeze ngo niyo mutahana ubwo nari ntangiye kwibaza abahungu batashye se namaguru nta moto ari byo ariko nta batashye namaguru batashye bari kuganira oya hari no yabantu baganira ntabwo bira ntagaruka gutana namaguru buri hari itandukana hari itandukana ryo umuntu ugenda namaguru kugira ngo agereye vuba bagiye muri taxi se bakagira ugenda tamporeza zari zashize Okay, geranya makuru afite nabibonye umwe mu banyamakuru nyango babipostinze korera igihe. Avuga ko abana batayaho kandi ngo show yari yuzuye. Ariko biragera rwo mbikunda. Ndi kugera gusa njewe ibyo bintu sinjya mbitindaho cyane. Nuko twe dukomeje kuri ako kantu ka payments gusa wari ugikomeza yana. Ya pay kuba ku entrance nyine ku muryango ni 5 ni 10. Na venirimo. Abanyarwenya ngira ngo ngo yabavuga baza performinga okay line up ihari hari njewe of course Joseph hakaba Joshua hakaba Rugamba hakaba Pirate ministre wa magendo hakaba Isakari ndetse na Cardinal sinzi niba hari umucanira radio eh okay muri ntuza ya meet me tonight dufite Aline Sano ajya nta eh na Aline Sano na Melissa of course hosting ya gusa abonaga bari bo bakomedi bo nyene bari bukore hari ntuza abakomedi babanza gukora mbere ya meet me tonight bo openinga nabo baba bashoboye so show ebane numuriro kabisa kugira ngo bakorere afishe birahananirwa bakorere poste birahananirwa zibyora muri abo ngabo bose avuze menyemo Josh na Joseph na Cardinal nubwo isura nayo ariko ndayizi zina narugamba wasanga umuzi na pirate na ari nesa pirate nago muzi ari nesa ari gusa ndamu gusa ibintu bya fishe ari bagira wowe bakora umukomedi gusa ku bintu bya fishe byo ibyo Melissa akora nibyo kuko bituma inyarwenya yisubiraho nge ndabizi neza muri comedy night bajyaga mai na performance nka show nk'eshatu enye kandi nakomaguye ariko niba nshire kuri afishe barangiza bakatubwira mugerageze guys mu sharing bo gusa nyibone bo bari kuri afishe ibana mu sharing bose iki natekereza ubyo ngiye kuyesharinga kuri mama nariho akajavuga ati wuri se ibintu sharinga ko muntu utanariho kandi umbwira ko uyu munsi utari bubuhari numva birimo birandya ahantu so bigatuma nkora cyane byasana ku buryo yebana ngomba kuzayijyaho jyaye n'umunsi bigeze niba ari inde sinzi umuntu wigeze kwinyweza ndibanza ari babu shanye naramwandike ndamubwira bro nayo ndi busharinge rwose ndabarira yamashaza aho mwahere iryo ni byo bitigeri ibyo nibyo tujye tuvugisha ukuri mana njye ndibuka yigeze kubaho saga kera twebwe back to our days turimo kugerageza gushaka inzira turaba MC habagaho ikibazo cyo kuba website yakoze coverage ya show ukabona mu mafoto yose yakizweho na gurimo usuko no bigihari se mana ibyo bintu byateje saga oya nabonye ari mucumo wabizuye oya numvira hari kuko hari mu bitaramo bya iwacu na muzika biheruka ari umuye MC wabimbwiye ati wamuruka wambwira bakajya banshyiraho oya urabivuga utyo noneho no hasi atariho na kakani andi menimo barangirije bakiza akado na menimo nayiriho byari shokora ko ngenda byumva twebwe ikintu abantu basomaga ari website gusa izo za IG nazo twagiraga Twitter ni ikintu cyangwa ubu umuntu akubita shoka ni posting amani akabwira ati nge nari mari n'undi ababa bamuzi abara ni family akabwira ati nge nari mari ejo wundi mucoma nabonye yabiza mucoma se yari rimbye ni bamushyira mucoma ngo yari rimbye muri show ya iwacu comedy right igisenge okay ndaye ako rero baramuhemukiye mwana none se mucoma wo muri America mwana mu diaspora yakoze video kabisa hari hari many mose cyangwa bari bakiza akado yansabye na collab kugira ngo iyo video igere kandi video ya none
hari ubugome busigaye buhari uburyo basigaye bakora fije none bashaka kuburana bakagukorera iyo akaba ari we wishe ari we wimenye ari umukobwa wohereje afishe baba aravuga ngo araza guhostinga hano baba base kora abonye afishe wa postinze utariho oya ari kuri ambe matwika bro hosting ahubwo abantu Peter no kwacuranga Baru icyo giye wari ukizamura. Nejo bundi nagari kera. Eh nagari kera. Ubundi sari ari weekend byizicemo. Wagiye yose. Kandi yabihemaye ndi kumwe nafite turi kujyayo n'ubundi tujye mu kazi. Karababaza kari akantu we nago bizi. Kari akantu ni so that. So I think people should be ready kwa kane bakazajya kureba njewe nuzarana ne kwivuga. Jeans. Njye mvuga jeans. Kandi mba numva mbiyaye muri jeans zo kuri ADN. Yagakwiye kuba generation. Jeans. Gen Z. Z. Generation hari igihe kiba ari ikintu kirekire cyane. Oya njye warumva iyo mbivuga nabi. Ni Gen Z. Njye mvuga jeans. At least wowe hari n'abayita ngenzi hari n'abayita ganza hari n'abayita mazi ako byiza ni seka rusange mba numva byo binaryoshye seka rusange gusa karana gasirino nyine twongiyeho nyuma ariko actually ni jenzi jenzi comedy show ya ni kwa kane muri Camp Kigali nubundi ubwo muzaye muri tayari kwinjira ni 5,010 ndumva twagana ku musozo babo ni Filipita nawe uzaze bro nari nakaniye show ya ba Salvador ariko ashobora kuba hari nk'umupfumu ufitanye ikibazo nanjye kuri ariko wa muganga uko nta n'umwe nari nakubona I swear na nge sindaza mupe kandi mumbabari buri wa kane intinya tinya ko bashobora kugutera aho kugutera nari biko nubundi se bazitera kuri bake ni badahari turebe nimba ubwo batajya bazira kuri YouTube babwe ikibazo gihari ikibazo se nubundi ko bahari mba nanayikaniye pe ni aburahana kagutekereza kamafuti kikuru nkabona karaje kanyikubisemo reka noneho turebe nimba atari ukutinya ko bakuvugaho reka turebe muri bo hagira uko twabivuze n'ubundi ubwo nakwika amafura nyine nka aya hari ibyo byanga hari ibyanga bro nkijijisha oya hari ibyanga Joshua ntago yakugira Joshua wangenda ntacyo mufite reka mba uburenganzira bwo kunyura atahita hindura itari cy'igitara ngira ngo anyime ya amafura ukajugu oya ndayacyafite ugatamo ni wewe nyura nkora ho joke Oya ubwo nda squat. Uga nta kibazo. Ndagateri Rwanda. Okay. Ariko nanjye ndi umukomedi. Nawe urankora ho joke. Okay. Nge nta kizero Peter ubwo niko. Ntari. Okay, te. Ayi. Utere nawe bro. Ntabwo nabyemera. Ntabwo ari gutangatire kuri ya bwa mbere. Ah reba nabi turakamutera. Ongera. Oya ariko ubu ariko se mari nakanyuma nakanyuma noneho iyi joke reka bayiguhe ikorere kuri kuri forcinga oya nuko ari gutera nabi mari ari kugira gutya mani babi bibi nari okay noneho duhitire mu muntu wowe urayitera joke eh duhitire mu muntu kajugunye mu muntu duhitire mu ushaka oya nge kajugunye mu eh umuduhitire mu muri bari iyo joke ntago iri buterwe nimba bisa ko kajugunye mu duhitire mu bro Karaburu. Babi cyari yo mikino. Dore. Ehe. Oya nubu akohereje yo. Eh, nawe kohereze. Muhereza kohereze. Nawe kohereze. Reka kwishura. Peter, reba mana kwishura bro. Begeranye bro. Ahubwo ngera tugende. Ugashyama ngagashyama no. Mana reba do. Santimetere 5. Santimetere 6 bro. Sine sinirwe nanatera. Niba kuvake. Tugeneza mu gikombe. Okay. Yabiterera. Fingers crossed. Nagare we ngiye kuvuga. Eh, gora. Sinzi niba hari time umwaduhaye challenge ariko nanye ndagira ngo mbaheze challenge. Okay. Eh. Nagasho gashasha kenda kuza ariko ndagira ngo ngatangire hano muri The Choice. Nta kibazo. Kari funny buri muntu agiye kuba umunyarwenya ariko turabireba. Kugira ngo tubone byibuza ireme muri mwebwe by'uburezi ikinyarwanda kimeze gite muri mwebwe ni ukuvuga ngo bayita the sentence akenshi iyo game iremwe ry'ubunyarwanda ry'ikinyarwanda muri the sentence ni nuko nubase no mu izina nta remera iri ni ukuvuga ngo ni interuro urumva acarenginze uri kureba ireme ry'ikinyarwanda ukoresha ikindi kirimi mu burezi nta kibazo none arangiza ukabyita the sentence babyise interuro eh ni interuro nta kibazo ahubwo rero ninjye uri kubacarenginze
nukuvuga ngo ndavuga ijambo rimwe uvuga irindi nawe uvuga irindi nawe uvuga irindi tureme interuro na ugomba kuvuga amagambo abiri nuvuga biri uraba watsinzwe interuro nirangira turakomereza mu mpaka zikomeza ibintu ngo ari gihe interuro itangira nabi imini tugeramo hagati ugasanga bisa nkaho bitumvikana neza aba nabwira duhagarike tuzana indi interuro sinzi niba muri kubyumva yego Niba reka mbahereza urugero niba mvuze Joshua akunda gukina umupira ariko ngo ayo ni amagambo abiri wawatsinze ijambo ryonyine gusa ari Maria hari yandi nono akata hejuru nyaga katonye afite apostrophe nk'inararibonye aya barabije ni ijambo rimwe ni ijambo rimwe nk'inararibonye hejuru akata nk'inararibonye ariko umwe aramutse avuze nk'i wowe wemere kongeraho inararibonye Okay, you want to know Vanessa? Twagiye. Twarakubititse. By'umwihariko abanyamakuru bayisibo. Bayisibo nawe. Oya, no tuzavuze ngo ukuza biri. Bisibo. Okay, bisibo. Ubwo niko yakuvuga. Dutangire, okay, dutangire. Oya, kandi twari muri trial. Nuko musigaranye kabiri kugira ngo uvemo. Nibyo ntago ari wabivuze. Oya, ibyo sibyo. Babu wigorana uradu. Okay, sawa, twagiye. Musigaranye kabiri. Turaza kureba watsinze nyine. Ahubwo turamuha challenge babu. Sawa. Natsindwe. Ntago ndi mutsindwe. Okay, ni wowe utsindwe ni utangira. Ikigali. Mwa. Wa comédie. Wa comédie ni kirimo. Ireme ry'umuntu. Urumva aba ni ijambo na comédie. Oya na comédie ubwaryo urwenya abanyarwenya. Ugomba kuvuga ijambo ry'ikinyarwanda. Ubwo tangira nyine. Tangira boss tugaranye nawe kabiri. Eh. Na ijambo ry'amahanga kireke iryitirano risanzwe rizwi hano mu Rwanda. Okay, nutangira nawe ugomba gutangiza ijambo rimwe. Utangiza iryawe ushaka. Rimwe ririnde. Okay. Bagiye kuba biri we. The choice. Ikiganiro. Kisibo. Mbona. Hari. Abantu. Bagikunda. Pe. By'umwihariko. Abatuye. Ikanazi. Kanazuri yaba yavuyemo. Babiri yabuze i Kanazi. Ese ini ijambo. Niwe ni ndanga hano si ibyo kwa ryose nabo rifatana na Kanazi. Ya. Ese wavuga Kanazi abatuye. Wari kuvuga abatuye. Wari kuvuga i byibuza gusa. Nanjye ngongera aho. Okay, ngo nsigaranye rimwe. Twagiye. Nyamara mbona hari uburyo tudakwiye ibyana byinshi. No, uburyo nago byandika ntago bajya babifatanya ibyo nago bavuga hari uburyo nago bandika nago bandika hari nta apostrophe ijya mu history uburyo ibintu byandikwa bitanu ni ireme ry'ikinyarwanda uzibuka oya inyuguti ebyiri iyo zegeranye imwiburizwamo bagakata oya ntago ari buri gihe ugakata hari oya ra ugahita ushyiraho agakata hari iyo intu yishyiraho aho bagakata igomba kujyaho iryo ni ireme ry'ikinyarwanda ubwo se ugiye kwandika ibi ndagi ugiye kwandika igetegwa oya reka mwibareze gato reka mwibareze akantu gato ugiye kwandika Kigali ikeye urumva ni inyuguti ebyiri zegeranye wowe tukavuga ngo Kigali ikeye Oya, icyo ni kinyarwanda cyatangira. Ireme ry'ikinyarwanda kandi musigaranye rimwe. Bamaze kukwica kabiri. Ariko DJ twamwibagiwe burya nawe yaza kujya. DJ bamwimye microphone n'iryo cyabo bamwimye. Eh, nta kibazo. Basigaranye rimwe uyu n'uyu n'uyu. Aha twagiye. Umukinnyi ukina umupira abari umuhanga. Uriya muri garaga. Ahubwo nawe wabyishe. Abari. Nawe mutajya mutangiza game. Amuhereze mikoro DJ asobanura. Abari. Nari nari kibazo nafi. Yabyemi arayifite. Arayifite iriz. Arayambaye. Ya man nka data. Eh nari kibazo nabyemi nitse mbitekereza. Nitse mbitekereza. Na muganga w'ibanga urakoko. Kari ni wazanye cyane.
tangira ni nyutari cyanari mwe okay bigiye kugenda gutya cyane oya birakomeza uburyo ngaho ipose ubwo kuri kubukoroga wowe kunwe pa kwepa byatuma nashobora kuhagera uyu munsi wose oya uyu nabwo wabyishye uyu wose yavuga ngo uyu uyu munsi ngo yavuyemo nyine uya batomose twagiye twagiye ndose uko ndutangira niba yavuyemo ashatse ariko yanagenda akava mu kigali efo bro wakoze cyane wakoze cyane ndo mwanyirukana gutya oya asante sana asante sana tuzahure kuri 16 yego mani nibyo mara za 16 genda duhure kuri 16 uzaze kuri shoma ibaze nibirukana uma abanyamakuru ikiganiro ragize reka ntangire kugira ngo ntavamo eh uyu ni utangira kuko tubyagendaga gutya vuga cyane bro umva yewe nibyo kusakase niba murano uyu nguyu ahubwo nibura nuko nsatse gusa nigeze se murana kora guse wisubamo oya kandi oya guse kugaguma mu ntebe guse kugaguma mu ntebe ni byiza ariko witambitse mu kiganiro yebo ugomba mani gufiringa oya meza ahubwo oya nirimwe eh ubwo ndakubere mu ntebe witambitse mu kiganiro none se mwebwe ni mashiraho discipline zanyu naribi sekera mu ntebe tubibone witambitse ikiganiro uyu kandi asigaje rimwe usigaje kabiri nawe ni kabiri tangira wabyishe ni njewe eh ngo kubera guseka mani mwe bazio twawasetse dore ejo bu yakishe boneje bo n'abatumutse turebe final uragarukamo mukanya nako garuka mu kiganiro aho n'uzuko mu ngendo nabe cyangwa uragaruka nyuma y'indirimbo nako garuka mu kiganiro aha twagiye final sasa aha yewe ni sheri imwe wowe wishe eh nawe ni rimwe twese ni arasubira kabiri turataramye twebwe pe maze mureke ntihagire umuntu ukora ibintu bitari bikwiriye hano nukuri kandi mbona ntashobora baje bose uko bari bateguwe neza cyane rwose nukuri kandi mbona ntakubeshye ibintu byose bazanye byiza byari byo pe cyane ariko reba ukuntu twese twari twabasariye mu byukuri abiri mu byukuri wapi oya nibyo mani nibyo ni jambo rimwe nibyo mvuze ni jambo rimwe nibyo ni jambo rimwe ngwiki twagiye wari uvuze mu byukuri sinshobora uyu yatangira iryawe amanywa nijoro murahagarabirira ni ijambo nyine nirakata ayewe amanywa nijoro birakatwa
Okay. Ugo shiramo indirimbo ya celebration ma. Don't you is live. Okay. Yaman, ninge wina rwose. Kwa komeje. Amanywa ni joro bisa. Arange nagutsinze. Oya, kubera ikize? Eh? Nu ijambo twaburanagaho guse. Eh? Turakomeze ni ijambo twaburanagaho. Uyi yuburanyu ratsindwa. Nuko twemeza gusa nakindi kuburana biba. Nuko twemeza hanyuma kucyuhagaritse kigali. Oya, urashaka gutsindira no atari. Nuko subuze ijambo hongera urangije wabwira ngo. Oya, numvaga avuza biri tubonye. Nakibazo nakibazo. Amanywa ni joro. Uronge oya banza witonde urongera kuburana uraba watsinzwe eh nukuvuga ngo babuze ijambo wongeraho okay twagiye none se kangwa zikibaza umuntu ashyizeho ijambo ridahasanze iryari ribanje cyabitajya uyu ugomba kuvuga ibintu bisobanutse bijyana nibyo turimo kandi kuvuga kuvuga ubundi ntuvuga urugero nk'izina ry'ikintu urugero Kigali Convention Center ni izina ry'ikintu kimwe nyine nari baho ngawe eh ni izina ry'ikintu twagiye eh twagiye Bara dutaramiye abahanze bacu bose turishima cyane pe gose nukuri kandi mbonye baje bara dusekeje turaseka bara tubyinira turishima nukuri twese turashima cyane pe noneho mureke tugende tubabwire yuko ibyo Rwanda Revenue Authority yakoze byari ubudaheranwa tukaba tugomba gusaba indi nshuro bakaza bakongera kudutaramira twese mubeshye oya pe Karemu zengoya. And the winner is Joshua. Joshua urakoze cyane kabisa. Wagaruka mu kiganiro babu. Wagaruka mu kiganiro babu. Eh, nawe uraje yose. None se best ruzabo. Best ruza nta kuntu bakina. Aba best ruza. Eh, jabo byaraje. Habaho na match yo gukina umwanya. Umwanya wa gatatu. Umwanya wa gatatu. Oya, iminota yatujyanye. Iminota yatujyanye. Reka dusoze Jose. Ikintu kikugaruye mu kiganiro byo byose ari ikintu cyakiri ku mutima wawe ushaka gusheringa abantu. Eh, wakivuga ubundi tukagenda. Eh, buriya muri isi ukuntu tubayeho buri wese akurura yishyira. Ntabwo ngiye nagera kuri platform nk'iyi ngiyi ngo mbure mentioning social media zanje nkoresha kugira ngo abafana banje banzi batazi Instagram ya Joseph cyangwa social media ariyo yose amfollowing bantu mukunda Joseph amazina nkoresha kuri Instagram ni ishimwe akadomo Joseph even no kuri Facebook no kuri TikTok hose mugende mumfollowinge munganirize I'm humble ndabasubiza mumbwire buriya hari abafana benshi baduha blage abafite blage ziri ku mitima yanyu muzimpe ningafata nzabatamo that's nice Josh nicyo wabwira abantu bari badukurikiye shangi kintu nababwira pe ndishimye kuba nsinzu no mukino ntako ni nawe wawuzanye mana ushimira famiye ushimira ababyeyi mutwaye Grammy iyo utsindwa byari kumbabaza pe Oya pe rero uzayishimira. Uko ni pe irabikoze. Oya pe. Yaje ya mama. Oya pe. Ni kintu nababwira mu byukuri nari maze igihe kirekire natarama ahantu muri show nini cyane. Komeruka muri Gen Z kiri muri Mundi Center. Ya, nibwo merukamo. So nizere ko abantu bazayizamo yebana mbafitiye byinshi pe. Eh.
So ikintu nababwira nanone ngiye page zanje ni hose ni Joshua Comedian na no kuri YouTube arabambuzeho ubundi kuri page bita Joshua Comedian iyo nakoreragaho mbere ntago nkiriho ubundi kuri Joshua Comedian twibutse ya blague wa te Antoine Rutayisire Antoine Rutayisire ngera gaseka ko eh iriya yanuza ngo barokore barifuza akenshi uko bibaho tekereza ugiye gusenga umunsi wa mbere ugezeyo abantu nyine baje bagiye batandukanye n'ubundi babivuzeho umuntu agiye gushimira Imana mumfashe tuzamura icyubahiro cy'Imana turakizamuye twese umudiyakoni nawe araje mumfashe nanjye twongeye tuzamura icyubahiro turakizamuye uri nawe akaza nyamuneka mwongere mumfashe tukizamuye tukakizamuye ibaza umushenzi wa wakimanuye twakizamuye umuntu nuwe kwe irakoze urumva bazashira umurinzi ibintu numvishije nubona urugero bavuga pastor Gitwaza ngo afite bodyguard kandi tuzi ko witeka ariwe murinzi wacu namba sasa aramufite nawe ngahibaye icyo ni ikibazo waje mu rusengero waje wazanye na Vewiti Range Rover uririmba indirimbo umwe n'umuntu waje n'amaguru mana yanjye sinifuza guta uko naje waje na vewe ashaka kugira n'amaguru n'umani kabindwanya hari Vewiti kakubita ingorofani wabona filime mu rusengero abarokore turifuza turifuza pe abazi no ndirimbo mumfashe Filipita we nitu tuzatambagira mu ijuru kontaririmba yego ntabwo tukafata gakora sikara tuzatambagira mu ijuru embega bapagani bari hano haleluya haleluya amen haleluya we tuzatambagira mu ijuru amen haleluya yanyoko yanyoko n'iryo uzatambagira aha yitwagiye nitumara kwambuka Yorodani tuzicara dusoroma imbuto zo mwateye yo ari zo isambu ari yo uriya muri gara afite drone kajya mvuga no yari za make amano zase aha kuri TV se oya yari joke igeza gukora kuri Israel imbonye ivuga gute Okay, njewe mu minsi ishize hari ukuntu nayo naragize mind reset. Yanduye. Ufite mind reset ibintu byose byumva mu bishego. Urumva? Njewe numvise indirimbo za mbonyi bitewe n'ukuntu nsigaye mfite mind reset n'indirimbo z'Imana nkatangira kuzumva mu bishego. Mbonyiwe afite umwihariko wo gukora igishego apana mu ndirimbo nyirubwite ahubwo akagikora kuri liste y'indirimbo ugasanga indirimbo ya mbere ayise ningerayo urukumva n'urugendo iya kabiri ayise mpagaze ku rugi ndakomanga ubwo tayari yagezeyo iya gatatu ayise simfite isoni zo kwinjira iyo amaze kwinjira ahita aririmba ngo kugasambi urumva Nyuma yo kugasamba rero akaririmba ku migezi. Urumva? Iyo migezi rero. So ninde staff mfite abantu benshi bakunze bakunda no kunsaba kongera kuyibabwira. Ni staff mfite kuri ra munyamakuru Ndayiro Valence Papi. Papi langage bakoresha mu kuvuga amakuru iri ifite ukuntu yihariye tu. So Naravuze nti aba bajama wayi batabahereza kuvuga amakuru mu zindi ndimi nko mu cyongereza cyangwa mu gifaransa nkora amakuru ya Ndayiro Valence Papi ari kuvuga mu gifaransa aha iyo ngiye kuyakora mbu munyamakuru ntakira abatumirwa noneho nkavuga ko inkuru yateguwe na Ndayiro Valence Papi mukurikire Bonsoir chers téléspectateurs de Choice TV je m'appelle Joseph Il y a les incidents en ville de Kigali, reportage par Ndayiro Valence Papi. Tout
furere ntimwa ayire na gisida kese kise passe ira traverser la route ine moto dorar inverse ire burense ira la tete arame avec genou infirmière oui fait pantema mamara amene au dispensaire je squinda iro valence papi avec mon frère Patrick Maisha. Don't choose live. Ari ndimo ari to urumva ko dashobora kujya mu gifata. Ari urumva ko. Ari kito frere simo. Urumva ko bigwamo? Ya biragwamo. Iri staff rero yatumye Sengazi Michael. Agira ngo nzi France man kandi biraye iboro nari nabi brots jama akajya mpiga ngo nkubite connection zo kujya gukora hanze canal plus bigeze no kuza baranshaka for sure kubera ko mu Rwanda dufite abakomedie babiri gusa bakora muri France RV na ntuza na Sengazi so bari bari gushaka abandi bakomedie bo mu Rwanda babasha gukora muri France barababura baranshaka bazi ngo ndabishoboye so ngenda mbura opportunities zigiye zitandukanye kubera icyo kintu pita mfata umwanzuro wo gutangira kwiga French muri imitsi ndi kwiga France n'ugeze he nyigeze kure nabantu muzaza muri show nza mfite akaboro nateguye nka ku munota umwe nzabakorera muri France none uko bumvisha urwego none nsigaye ndiho mu gifaransa tuzaza aba ringe zahabura ya ni France ubu ngubu ndadidivose dojwe ntakirimi ururimi ntakintu uri wakubujije se gifaransa se ururimi muri rusange niyo rutaba gifaransa yewe ahubwo kigeze kungoraho rimwe ndasebe imbere y'abantu urabizi ni ikigo nigagaho bwa mbere cyari francophone ariko bino bibiri ndagaswe ubu barangije banjyana mu ngo yabiri franco ntago bari francophone eh franco nyine phone bitarajya atari kabana oh yana ari kabana atari kabana urumva ndangije njya ku kigo nari naraborotse imyandiko bw'abanjyanye mu cyongereza ngezeyo rero nari naraborotse imyandiko myinshi cyane abana bakumva ko bahise bansibiza umwaka umwe noneho kwa kundi bari kutwigisha imyandiko nize uko bagabaga bafitemo ni nka segment y'ine gifaransa kwi akumva narayiborotse akaba nari naraborotse bita mon petit pousse manje damame mon petit rapé cour d'aro jardin et le singe glissandro d'amori ono barangije hazi cyane kizi gifaransa cyanyacyo abize abana bahita baduteranya primaire ngo nimuganire muse nka muganira mu gifaransa twabonye ari wowe ukize ko namo manukiwo iyo ambaze kibazo mu gifaransa ibibazo wumva mu gifaransa nzatuganire nye tuganire konye ndabize natangiriye kuri bonjour kandi hari ni mugorove sa nka ambaze mubaze comment ça va eh mon petit pousse tu t'appelles comment mon petit rapé comment se passe ta nuit eh cours d'aro jardin quelle âge as-tu eh le singe gris Essa no da muri ita nongeraho kosho naravuze uyu ni umwana akavuga si ko namwumva ibintu ari kuvuga cyane kiri kudutu Anyways, reka dusoreze ahangaha tubareke bano basore dukomeze n'ikiganiro dufite amakuru menshi atandukanye DJ aracyari twa DJ OG Olds and Gentlemen in the Chess Life is gonna be spinning some of your favorite tunes n'umuje kure Joseph ni indirimbo haraye muri iminsi ni indirimbo yawe jugumire Josh nanje ni yongi yo kuko ndimo hano ariko bakuri iri mu matwi yanjye itabaye iyo yaba itabaye iyo ngiyo yaba yari nesana yitwa imano zose twahawe nizo gukorera imana korera imana korera gakanzu ku bururu mukorera imana nayo izaba imba none ubu bari muri canira radio urabaye amafuti koko Mr. DJ muri biryo habisange ubwo aradukubitiramo biryo habisange ya wabaha biryo habisange na byo fresh kubera ko kwa kane Renaissance ni zaburi muri minute tonight kuri Jim's comedy so I think we should pray biryo habisange and then we'll be right back stay tuned isi wa TV the choice love ngeni twa Phil Peter ndacyari kumwe na Babu DJ OG let's go don't choose live